munu w'imana iyo urushe cyane tuzahunga imana niho honyine habasigaye amagambo yaguhumuriza niyo yonyine ivuga ngo ye mwabarusha n'abaremerewe musange ndabaga abantu bose nabo nta muntu ukunda barusha ikimenye imenye uzareba iyo utangiye kunanirwa ubuzima butangiye kugukubita neza bamwe muri bamwe mu nshuti zawe batangira kuguhunga ariko Kristo niwuzuja yirengere akavuga ngo nyinyi munayo lemewa na mizima yemwe abarusha n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura niwuzuhumuriza abantu bajugunwe n'amaboko yabo rero iyo ukubiswe n'ibi iyo ukubiswe n'imibabaro yo mu rugendo hanyuma ukiratira satana abaprofesi abagufashe bugwa ariko intambara zose unyuramo zinyuremo wegera Yesu zinyuremo wegera Yesu zinyuremo wegera Yesu zinyuremo wegera Yesu zinyuremo umwegera cyane Petero yaravuze ngo nakuvaho kaja heha ko ariwe ufite amagambo meza yobuge hey, haleluya abacitse intege muhumurike mukomere zimwisho wa maisha nubwo unyura mu mataba no mu misozi nyura mu misozi nyura mu mataba aho se niko arusha umutima nucika intege uzasaba uwite oh Jesus holy holy Metusela yabyaye Lameki Lameki bisobanura ngo ni umuntu ucitse intege umuntu unaniwe umuntu urushe umuntu ejo bundi nahamagaye umukobwa umwe mushiki wanjye w'umufeva yabanye natwe tugitangira arabura ndamuhamagara ati yewe uzoze badusenge wagiye kutarambira ati miriyamu imana narayanze imana narayanze Lameki ibisobanura abacitse abana ababa bigeze kuja gusenga n'umushuti wanjye turasenga ku musozi bita muhungwe ni umusozi uba mahoko twari dufite amasengesho y'iminsi irindwi n'umugabo w'inshuti yanjye muri Rutayisire aba ise inshuti yanjye cyane turipoanza kuwomba ngo umunsi wa karindwi numva ateruye isengesho ari ukuntu uruha ugategera mwene wanjye ukuntu ari gusenga numva aravuze ngo mana ngo waravuze ngo umuntu natera intambwe imwe gusanga uzositera 99 umusanga ngo none nateye imwe ngusanga ngutera 99 uri ku mpunga ngo mana wabitewe ni ibihe bibaho umuntu agacika Lameki bisobanura ngo ni umuntu ucitse wumva wabivamo wumva wabireka wumva n'igihe wabigendeyemo ntacyo byakumariye nikama umefanya kazi ya bo lakini jamaa kuna tumaini kwe aracyari ibyiri hey, haleluya Lameki abyara Nowa bisobanura ngo nihumure imana y'imigisha izamanuka hasi ihinduka umwigisha wigisha urupfu rwe ngo kandi izarwigisha abantu bananiwe izarwigisha abantu bacitse intege ngo hanyuma bazahumurika imitima yabo muntu haleluya ibi bihe byageze kuri yo madamu waramubwira ngo tukiyo mani kwici iyo witegereje ubona isigaje ifite ariko nkunda yobu mana itamusalimia kwa heshima
alipigana vita na alimaliza safari yake vizuri. Yabwiye umugore ngo wivuga nk'umugore w'umufaha. Umubiganza by'Imana. Uhaba mwibyiza kandi twarabibona. Aba mwibyiza twarabitwara biperformance. Hari umuntu wigeze kunyura mu byiza. Ariko aramubwira ngo kandi no mu biganza by'Imana haba imibabaro. Ngo none imibabaro y'umunsi biratuma twibagirwa ibyiza twabo. Intambara y'umunsi ntizibagirwe ya mana yigeze gukurutisha abantu. Intambara y'umunsi ntizatume wibagirwa ya mana yakurutishije bene so. Intambara y'umunsi ntizakwibagiza ya migisha yose wigeze gukurutisha. Intambara y'umunsi ntizakwibagize za mpanuka Imana yakoze. Haleluya! Twigeze kurabura ku byiza by'Imana. Ngo none nimbirambuye ikiganza tukumva no kubibi. Ngo twakwa. Abwira umugore ngo nukuri. Ngo vuze nk'abagore b'abafana. Aramubwira ngo navuye mu nda ya mama ntakibona. Ngo kandi igihe kizaza. Musubire mu nda ye. Ngo ari ntacyo mfite. Ngo erega niwe wabimpaye byose. Ngo none niwe ubitwara. Avuga ijambo ry'Igiswahili. Aravuga ngo shukurani zimurugire. Ishimwe rimugana. Aravuga hari aho yageze muri yo. Ndashoje ndihuse nso. Ababona ko mbabwira indirimbo za Salo. Aravuga ngo mfite ibyiringiro yuko umunsi umwe nzapfa. Ngo uruhu rwanje nirwamara kumwe. Wamaso yanje azamure. Umunsi Yesu bamubambi Goligota. Bibiliya iravuga ngo abagabo bose bo kwizera bo mu isezerano rya kera. Uwo munsi amaze gucika. Bibiliya ivuga ngo uwo munsi ngo izuba ryarije. Ngo isi hinda umushyitsi. Ngo ibituro by'abera birasaduka. Ngo Yerusalemu ngo huzura abashyitsi. Ngo kuva Yerusalemu yabaho. Ngo niwo munsi habaye abashyitsi ngo yobo babone Imana. Yari yarabihanuye. Aravuga ngo urupfu uruhu rwanje nirwamara kuba. Ngo amaso yanje azambe. Oh, haleluya! Hey, ibyiringiro bibe bisima. Hata unayo piti ya fita mbariba. Nubwo unyura mu ntambara z'urudaca. Nubwo ureba imbere yawe ukabona n'umwijima. Nubwo ureba ukabona nta nzira. Ariko umutima wawe ukomeza. Wikomeze kuite. Tuzamura amaboko tuvuga haleluya. Haleluya. Torero ry'Imana haleluya. Abacitse intege haleluya. Muhumure. Oria forias. Oh. Nova no hanu. Ariko. Wicike ntego. Si uko umuntu ntucira Imana urubanza. Ntucira Imana. Hari igihe ibyo bikubaho no. Hari umunsi byakomeza abantu. Haleluya! Hari igihe intambara zacu zizahinduka amakuru akomeza abantu. Ibyo unyura mu uyu munsi hari igihe bizahinduka histoire ikomeza abazaza. Imisonga n'ubushari. Ariko uyu munsi ni amakuru ahumuriza abantu. Nyura mu misozi, nyura mu mataba, inubose niko arusha umutima. Oh, mana yanjye, nanjye ni mana ikomeze. Nanezerewe n'ukuri kw'Imana. Nta muntu uvuga ngo haleluya. Hallelujah!
Haleluya! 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 Hey! Hey! Noku! Umusumuzane zerele kwima. Mana ya Israheli we. Sigaye numva ubuhanuzi. Ntarigera. Hari igihe mba ndiriza kumva ijwi rivugira mu mutima. Sinshaka kubaka ikanisa ry'ubuhanuzi. Zagira umuntu umwe ariko azasigara ko mureke mbabwire nzabateramo imbuto nta kizayigukura. Haleluya! Haleluya! Bibiliya iravuga ngo Henoki na Konowa hazara Shemu, hanyuma Shemu abyara Arupakisadi, hanyuma Arupakisadi abyara Shela, Shela abyara Eberi, Eberi abyara Pelegi, Pelegi abyara Lewu, Lewu abyara Serugi, Serugi abyara Naori abyara Tera, Tera abyara Ibrahim, Ibrahim abyara Isaka, Isaka abyara Yakobo abyara Yuda, Yuda abyara Peresi, Peresi abyara Ramu, Ramu abyara Abinadamu, Abinadamu abyara Nashoni, Nashoni abyara Salomoni, Salomoni abyara Bowazi abyara Obedi, Obedi abyara Yesaya abyara Dawudi, Dawudi abyara Salomoni, Salomoni aba umwami uvuka ku mugore utemewe, umugore bita Berisheba wahoze ari umugore wa Uriya. Mu bagore benshi barenga umunani ba Dawudi babagamo abana b'abanyabwenge bitwa ba Adonai n'abandi bari bakomeye cyane. Salomoni azamuka umusozi witwa Gibeyoni, ageze mu irango ry'umusozi wa Gibeyoni arasenga, abwira Imana ngo reba uburyo navutse mu buri ilega, Mana ndakwinginze wumve gusenga kwanjye. Iyo nimusoma Bibiliya ndatinyuka. Nimara basenze Imana ikabumva, nawe yabasha kukumva uyu mugoroba. Uzutinyuka usenge uburyo wavutsemo, uburyo ubayemo, uburyo ugendamo. Hari abagenze muri izo nzira zawe ariko bararamye Data arabumva. N'Imana itarobanura ku butoni. Nimba uri munyumva avuga ngo haleluya numve. Shimwa Yesu, shimwa Gitare, shimwa Elohim, shimwa Adonai. Inzira zawe ni zanga, amasomo yawe, diplome idakora, umuryango wawe udakora, inshuti zakujugunye, kila njia imejibana, buri nzira zawe harimo ibikuta bimeze nka za Yeriko. Ndagira ngo nkubwire ngo uzawibuka gupfukama. Iyo dusenze hagaragara indi nzira. Mu mavi habamo promosiyo, mu mavi habamo igishoro, mu mavi habamo feva. Haleluya! Haleluya! Uzawibuka upfukame. Uzawibuka upfukame. Upfukame ukubite ivi hasi. Ndagira nkubwire ngo ivi ryawe ryo kugeza kure kuruta ahantu ibirenge byo kugeza. Ivi ryawe ryo kugeza kure kuruta ahantu gukora lobbying, kwiyamamaza, gushaka connection. Aho bitokugeza iyo dusenze. Haleluya! Tutaomba mpaka mbingu zisenge. Oh, Mwenyezi Mungu asiyoshimwe. Asante Baba. La fori zari mali. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Jehova.
kimbiliyo langu, musahada wangu, ushindi wangu, uwezo wangu. Ni wewe twiringiye Mana. Daudi yaravuze ngo bamwe biringira amagare n'amafarashi, abandi biringira amaboko yabo. Ariko agerehe aravuga ngo ariko twebweho tuziringira Uwiteka Imana. Hey, haleluya! Abaforomo ngo biringiye Uwiteka bameze nk'umusozi, umusozi wa Siyoni utabasha kunyega, ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu, ngo ni ko Uwiteka agusaba. Mvuga mesaje y'umuntu mu ruhame, ariko papa wambaye agashati k'amaboko y'amakini dusohoka ndamutse mubwira icyo Imana imbwira ngo kuri kwisumba. Nigeze kugera ku musozi bita Nyirangongo, ndawitegereza ndavuga ngo nimba bari mu Mana bakomeye nk'uyu musozi. Undi munsi ndi kubwiriza muri Tanzania, banyuza ku musozi Kilimanjaro, ndayitegereza ndavuga ngo nimba nta murozi wonyeganyeza Kilimanjaro, ni kwa biringiye Uwiteka nta kibasha. Uwiteka umeze nk'umusozi utabasha kunyeganyega, urugo rwawe rumeze nk'umusozi, abana bawe bameze nk'umusozi, umugore wawe ameze nk'umusozi, business yawe imeze nk'umusozi, ntakibasha kunyeganyeza. Heli wanayo mutumaini Bwana, ni kama mlima Sayuni ambapo hauwezi kutingia, kama vile milima inayoizenguluka Yerusalemu. Niko abizeye Uwiteka. Ah, Father, Father, Father. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Reka nihute sote n'abarangiye. Bana ya Israeli, Salomo azamuka umusozi witwa Gibeya, ari mu kanunga k'Igibeyona se, abwira Imana ngo data ndi umwana mutoya ugiye kuyobora igihugu ku bagore b'amashari, nipeheka baba, baba nakuwa unibariki na hekima, Mana ndagusabye umpereze ubwenge Mana, unipe magezi umageze ubwenge. Bibiri avuga ngo data aramubwira ngo nitakubariki na hekima, ngo nitakongezeya na utaji, kwa sababu usenze neza nubwo udasabye icyubahiro n'ibindi ugasaba ubwe. Yakobo yaranditse aravuga ngo ubuze ubwenge ngo abusabe Imana. Hey, haleluya! Ngo Imana imuhereze ubwenge kuruta Salomo yigeze kwirahira, ariko nawe yarakabije. Yaravuze ngo mu bagore bose nta mugore n'umugore ubwenge, ngo nawe abagabo uhagira ubwenge umugabo, ngo yarimo yivuye. Ariko Salomo waduciye amazi mwene Dawidi, kandi Salomo yagiraga ubwenge. Niwe mugabo watunze abagore 1000 ntibagwa. Reba wewe ukuntu umwe yakujije. Abagore 1000. Umwana umwe bigeze guterwa n'igitero, abwira Sati turashize igitero kije none tugikira. Salomo amubwira gusa ngo witegereze ko kitari munyoko.
dinimba igitero nyoko atakirimo tuzokinera atari ko nimba nyoko arimo niwe muntu ukomeye ari umusirikare w'umujenerali Burundi yagiye gukora divorce agiye mu rukiko divorce ari n'umugore amanukana zakajugunya intambara ibifaro perezida w'urukiko abona n'urubyo urukiko rwazengurutse waje gufata urukiko aramubwira ngo intambara y'umugore igoye gusumba igihugu urumva ariko Salomo yaragira abagore igihugu nta wigeze undi nigeze nibaza ku bwenge bwa Salomo abantu benshi bajya bita Salomo indaya mu bagabo batari indaya ni Salomo Salomo ariko saya makuru umva oyatwa Salomo azana n'umwana w'umugabo bita Dawudi n'ingwanyi ku rwego rw'isi yatangiye intambara ari muto umunsi yishe Goliyati umugabo wari warananiye igihugu yagiraga abanza umuntu wese w'ingwanyi agira abanza utapfa muzarebe n'igihugu cyose gishoboye kurwana kigira abanza utapfa kurwana uzarebe Amerika ibiri muri Pakistan ibiri hehe ahantu hose Amerika ibiri bajya bavuga ngo yigize umupolisi w'isi ni ukugira imbaraga buri hari igihe imbaraga zikongoza ukaje n'ahatari ngombwa kanda hose ni kuwagira abantu Dawudi kubera intambara yarasi yagize abanzi ingambo na ngambo ni madui alikuwa amezingiwa na madu intambara zari zimugose hirya no abanzi bari hanyuma byarangiye kasore wacu witwa Salomo utazi gutera mwebwe mwasomye ari ahantu muzi Salomo yagumanye ko mwasomye murasoma nindi uzi intambara imwe Salomo ntiyigeze agwana ariko data Salomo yinjiye mu biro bye ndashonje kandi saa moya n'izuzura turagenda yinjiye mu biro bye ahamagara abantu babo baba maneko ngo bamuzanire liste y'abanzi b'igihugu bamuzanira liste y'abanzi akubite kariki agwa mu gihumbi nu Salomo aravuga ngo ababene data bazandika suratu Salomo ashaka abana ba buri mugabo wese witokeza kurwanya Salomo Salomo aba umukwe we hanyuma ba bagabo bari kumurwanya batangira kumuproteje niwe muhungu wazanye kurwanisha intambara ya diplomasi iyo amaboko mureke mbabwire umutwe wawe nukora neza amaboko azaruhuka amujaniski ese muri kunye mwese nidukore ku mitwe tubwira Imana iduhereze gutekereza neza umunsi ibitekerezo bya amaboko azaruhuka intambara zizagabanya Salomo yakundaga abagore haya namba ariko yabonye nta yindi ngingo yamurengera aravuga ngo aba bajama ni ntabo umukwe wabo bazankura utu kandi njyewe sinzi kurasa sinzi no gutera amabuye nkada sinzi gufora atari ko mbaye umukwe wabo buri mukobwa wese azoza mbwira imigambi ya se kandi buri mukobwa wese azambera ambasade kuri se Salomo ashaka abagore batari ngombwa
niwe muhungu wavuye ku bwa matagwanye n'umusimbu nta mwangi yari yaramaze kwanga hey hallelujah yari yisevuga ngo yari umugabo w'icubahiro hakaba umugabo w'umukire yagiraga amafaranga ku rwego utapfa gutekereza ngo yabaye Salomo ku meza ye nance yo kwa Salomo babagaga nk'igihugu ariko itandukanye niwa yamukiriza umuntu umubwire ngo ranche ziratandukanye my friend protokolo yo kwa Salomo protokolo yo kwa yakose yahaye Imana ibitambi nk'ibihumbi icumi intama ibihumbi magana abiri bibiri zivuga ngo ubwiza bw'Imana burimuka buva mu ijuru ngo bwuzura mu rusengero nta fandarayizingi yabaye nta mucango wenyine gusa kandi ndi yake yari igitangaza uriya muhungu niwe muhungu wubatse inzu umva jaride ariko reka mbabwire narababwiye ngo bahaye amezi atandatu umuntu tuzobana muri iyi caci uzamenya bibiliya kuruta umuntu wagiye kuyiga nutayimenya tuzaguha transfer uzabunane iyo umurwayi ananiranye Kanombe bamujana Faisal kuri mutamenya bibiliya tuzaguha rekomanda so tukohereze kwa yose mwene data hari universite muri Kongo bita imibe ibirumbashi universite de la rumbashi iyo wizeho ugatsindwa bakongera ugatsinda baguhereza envelope irimo urwandiko ruresha nk'uko bandikiye papa wawe ati wihangane umwana wabyaye yo gukenesha nta bwenge afite bw'amasomo wamugurira isuka akaja guhinga ariko imibe niyo yambe igira abanyeshuri bake kandi abayizeho abenshi baba abaminisitiri ndabafeva cyane uri bake ariko bagezwa arahantu no kwigisha umuntu utwana wa ubundi umwana utaravuga igihe cyo kumvira ngo Imana ntibakwiriye kuza mu cyaro akwiriye kuba muri Sunday school yarangira zena Salomo yari umukire yigeze kuba yubaka muri jaride arangize aca imifurege ashyiramo amabuye zenke kwivure korta diyama o hanyuma amanuriramo amazi muri ayo mabuye y'agaciro wafata abakobwa bazi kuririmba neza za sopurano hanyuma ngo n'abahungu bazi gucuranga za njyana nziza zituje Salomo wiwe yumvaga bantu indirimbo zisanzwe zo kuranga yumvaga bantu n'abagore bantu bari isi mwene Dawudi acanwa yagiye gufara avuga ngo ni ukuri kw'Imana ngo kwiruka inyuma y'ibyiza ngo ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga ngo ntaho bisa ati naragerageje ariko byanze hey haleluya hey haleluya reka ngaruke ku gitabo cy'indirimbo za Salomo ndanezerewe ye igitabo cy'indirimbo za Salomo ni true story ni histoire yabaye umuntu wese ukunda kubwiriza ijambo ry'Imana ntege ni true story ni inkuru zabaye harabaye ya ntabwo ari umugati ni inkuru nini hanyuma Salomo azima hari umuhana muri Isiraheli bita ngo ni Shunemu abantu bagiye muri Isiraheli Ishunemu
numuhana uba haruguru y'ikibaya cy'Ishalon. Ikibaya cy'Ishalon gituranye n'inyanja yapfuye, mer morte, inyanja y'umuntu. Muri cyo kibaya cy'Ishalon bahingagamo ibintu bibiri, bahingagamo indabo bagahingamo n'imizabibu. Iyo waje hakurya ugiyita Tabora, mu misozi y'Itabora niyopa, habagaho bita ngo ni Negedi. Negedi ni munsi y'imisozi, ariko handika kabikiyaya gikora ku nyanja, ngo habaga ubushuhe burengeye, ngo hakurya ya habaga umuhana w'Abashunemu. Abashunemu ni abanyamahanga. Bibiliya iravuga ngo hari umukobwa hanyuma umuhungu utari ufite amafaranga asifiwe sana Bwana wa majeshi. Hanyuma umuhungu abwira umukobwa ngo igihe kirageze ko dukora ubukwe ariko nta faranga, none ngiye gushaka akazi i Beteli, hahoze hitwa ngo ni Luzi, ngiye gushaka y'akazi, hanyuma nzaze dukore Maria. Atari ko mbere yuko dukora mariage, mbere yuko ngenda turakorana ikintu bita isezerano, agan agreement. Urasezeranya kuzantegereza, nanjye ndagusezeranya ko nzaza. Iyi ni cyo gitabo cy'indirimbo za Salomo, ubu turanakirangije, kivuga isezerano, gutegereza kumugeni no kuzagaruka kumukwe. Ni naho gishushanywa n'itorero. Natwe turi umugeni wa Kristo, turamutegereje kwa zaza. Isezerano ni rimwe, isezerano ni rimwe, nuko Yesu azagaruka guhamagara umugeni. Naho andi makuru yose ni amakuru adukomeza mu rugendo twatangiye. Ere umusozi we ndaruha, bambwiye kwa zaza ndaruhuka. Nta yandi makuru azaruhura umugenzi niyo dutekereje ko Yesu azaza. Iyo batubwiye kwa zaza turaruhuka. Nabyo bibaho nda guseta abantu ndababwira ngo kubera kutamenya kuririmba hari igenda ndiririmba umuhanzi wumva yandirimbo kandi ari kubera kutamenya hari kora kenya bita ngo gisubizo ministri yo muri Kenya yagiye kuririmba mu ikanisa ry'abanyakenya barepeta n'abanyamurenge barepeta icongereza bamare mu ikanisa ry'abanyakenya baririmba icongereza. Pastor arahaguruka aravuga ngo haki yawo wa Congo ngo wanaimba French na Karibia kizungu, ngo aba bakongomani ngo bari kuririmba igifaransa ariko wategera ukumva gisa n'ikizungu, kandi ubona ko batari bagize baririmba ikizungu, bari basaze. Hari igihe kutamenya ikintu uza ugikora uwagihimbye akumva mbere indirimbo amagambo naye ari kwijana ni tofauti. Ariko umuririmbyi yaravuze ngo ntereye umusozi ngo bambwiye ko azaza. Bantu b'Imana tugiye gusoza, umuhungu abwira umukobwa ngo nsezeranya kuzaza. Kara umukobwa aramubwira ngo nsezeranya kuzaza, umuhungu nawe aramubwira ngo nsezeranya kuzaza. Baremeza nzagutegereza nawe utazaza. Nta WhatsApp, nta Twitter, nta Facebook, bandikaga rero. Abantu bavukiye muri Congo murabizi, natwe iyo ibyo bibayo kubera ko nta matelefone twandikiraga ababyeyi. Umukobwa yavaga iwabo i Shunemu
akazamuka ategereje abagenzi bava bagenda irus akabaho urwanda ngo bashireshe umukobwa akaze ategereje kubona abagenzi ngo bagende iyo umugabo ari nkuko yarasanzwe abiko abona haje amafarashi n'amagare yitegereje abona mu magare n'amafarashi ari mu mutipe bitasa papa salo chango sarongo mwabantu mutagira ngo karaka niwe wari superstar ubundi abaho ba superstar batagira ifaranga ugasanga umuntu agira izina ariko na faranga vuga ngo nayo ni inyati n'ukuzwi abantu bose barakuza ariko ifaranga papa ntazo hari ibintu bikwiriye kuba baraka abantu bari kuyigura cumi naza kuyigura umwe kuyicuruza pasta nawe urampa makumyabiri ugatinya kukatumba kandi niba ufite yose intego ry'izina ryatangiye kuruta amafaranga ndiba nahariya hakurya amasaka waje kugura inyanya ukumvapasta nawe uzubaka inyanya hari abantu rero bafite ibizina bizinavuge ngo nabona nayo ni amadayimoni nayo aratirwa mu izina ryanjye kandi kuri youtube nyine baba basangana Number 1 yari umukire. Number 2 yari ubasha. Number 3 yari afite ubwenge. Imana iguhaye ibyo bintu. Ikaguha izina ikaguha n'ubukire ikaguha n'ubwenge ibikugana Salomo yajyanaga n'abantu iyo nigisha muri feva mba nsa n'uwigisha mu ishuri nk'iyanga nshaka ko yajyanaga na timu z'abantu bane yajyanaga n'abasore baselekitinzwe batoranijwe mu nzu za Israheli ari cumi n'ebyiri abahungu barebare batagira inenge ngo ubu buranga barusha abantu ngo kandi babara ngo batagira ubwoba muri kabiri yajanaga n'abasaza bambaye amadarubindi amarineti b'impara babonye aho ingoma zisimbura gatatu yajanaga n'ishoreke magana arindwi abakobwa ba Salomo abafite imisatsi imeze gutya ab'inzara ngo Salomo yakundaga parufe mw'abantu b'Imana yanyuraga hano ku gasaraba wahanyura nyuma y'icumweru ukumva impumuro ukavuga ngo papa wayanyuza aha umukobwa ahagaze ategereje ko abona abantu ngo abahereze urwandiko abona Salomo araje n'amagare Salomo abwira delegasiyo ye ngo nimube muhagaze korteje papa Salomo ava kwiga araza abwira wa mukobwa ngo ko nagukunze wakwemera ukaja mu zindi nshore umukobwa areba Salomo mu maso aramubwira ngo papa Salomo warukoze kumpita ariko mu mutima wanjye afite isezerano ndategereje utegereje nde mwa yambwiye ko azaza nanjye namubwiye ko nzamutegereza haleluya yambwiye ko azaza nanjye namutegereje si jewe wowe umuntu wo kwica isezerano ariko naratangaye n'ubukristu mw'abantu umukristu w'umukobwa udafite umukobwa
ufite kamambiri azaca amazi shugada dufitera umukobwa umukobwa w'umubakene udafite amavuta w'isina rukoto azaca amazi umuntu ufite jeti ubu Kristo siki ngo ni ikintu kiba mu mutima ngo gihora kiduhumuriza ngo kikatwihangane ngo tukumva tuguwe haleluya nicyo kintu cyonyine kiza gituma umuntu aseka kandi ari mu bihe byo kurira nicyo kintu cyonyine gituma ugenda ushize ubwoba kandi uri mu bihe byo kububa umuririmbyi yaravuze ngo ni kuki ugendana amahoro kandi uri mu bihe bibabaje abantu nibakubaza ngo ni ukubera iki uzababwire ngo ni Yesu wangiriye umukobwa aca asaroma amazi ashoka aramubwira ngo hakika warukoze ariko mu mutima nawe yambwiye nasubiri natwe turi ku isezerano dukomerere ku rugamba nubwo intambara ari nyinshi ibicanaga ari byinshi ariko Yesu wacu azaza nubwo azahagarara mu birere azavuza impanda sijui hali unayopitia mupendwa sijui hali unayopitia ndogo ariko wibuke ku isezerano rihari yaravuze ngo nzaza nzaza Yesu azaza Yesu azaza Yesu azaza Yesu azaza umukobwa abwira Salomo aramubwira ngo yambwiye ko nzamutegereza sinzi ngo azaza ryari ariko ndabiza azaza haleluya yo twarabukizwe bantu b'Imana igorigota ku musaraba twakowe amaraso Sef de dete arasohotse dutegereje wa munsi. Dutegereje wa munsi pastor. Naho intambara ari. Ariko dutegereje wa munsi. Tunasubira isiko. Turategereje. Reka nihute so. Mwihangane haracari kare. Samuya topu turabare. Haleluya! Salomo aratangara. Harareba tu umwana bite. Umusaza umwe ava ku ifarashi. Yegera papa Salomo. Aramubwira ngo dadi Salomo. Uwakubona uganira n'aka kana kagakobwa. Uwakubona uvugana n'aka kana kagakobwa yawe. Umanuke umuteza ababyeyi. Ahora tinzira Salomo aramana ari tinzirije iyo yari kwaje ayiwa mu buko babo kobwa bicaye babona amagare n'amafarashi by'ibwa babona birashitse babahungu bazabajana n'abari yabagabo kari cyo yose barayizengu arerira Salomo apa kwiga n'abasaza n'abagabo iwabo umukobwa batategujwe babona abashitsi bwa wabo baratira ariko nta kundi ari ko kaputo nganyine ndawo kwete barababwira ati muragezwa n'amahoro Salomo arababwira ati nakunze umukobwa we basaza b'umukobwa baraneze papa pasta uzi Salomo kuba bokwe wawe hehe n'inyati hehe n'ubukene hehe n'ubushome haleluya bigeze nuva aka audio n'aka video nigeze ndeba video ngufi cyane bano bantu bashira kuri TikTok no kuri Instagram y'umukobwa president yabwiye ngo azashakira umugabo sinzi niba mwarakabonye nawe yaramubwiye ngo nzogushakira umugabo ndibaza iryo jwi rya president gusabye ndabahungu bari kwiga gushaka umukobwa president abwiye ngo azashakira umugabo hehe binya no ibaze no Salomo we ni ugiye kuba umugabo w'uwo
ubwo muramu wawe agiye kubasa kandi reka nkubwize ukuri mwabantu aho kugira ngo umuhungu wawe azakomere azakomere umukobwa kuko iyo umuhungu akomeye ko basekwe niwo babigira ariko iyo akomeye umukobwa ko basekwe kwasi ubu mwese mwasanga mucumbikiye abana bavugana na ba madamu bacu kandi abo muvuka n'abatazi niyo mucumbikiye rero nubyara abana babiri umuhungu n'umukobwa imana ikaguhitishamo ngo ninde ukomeye uzavuga umukobwa umukobwa iyo akomeye iwabo nibo ariko umuhungu iyo akomeye hunguka kwa basekwe ariko ndi kuvuga imurenge i Kanombe ho sinzi ndi kuvuga imurenge No, he was a Salome again. Good for him, come on. Salome, I'm a bit at Tinaja, who shall come again and leave. Papa Salome, why should I come again and leave? Teacher. Vasaza, who called a tiger of celebrity. Because I don't know the kids are pushing down, Salome, Shalami Jambo, a week ago, and with Johnny Jory. Wari ku mukobwa wanyu yatwanze ngo muhamagare Yojini y'umukobwa abo ni basaza wa muko imana uku nuko imana iziheza umuntu shetani akamwambura imana itugiriye icizere itwohereje papa Salomo none wewe ngo wiki umukobwa azamura ijwi rituca arababwira bahise bumva umuntu ugiye gukora competition na Salomo ibyo ari byose nawe ni nk'undi mwami wo mu kindi gihugu baramubaza ngo none uwo muntu ni baramubwira arababwira ngo ni umushumba umuki umushumba uragirize se otoya aragiriza abandi hari igihe iyo niyo bita inkuru y'incamugo iyo niyo yitwa inkuru y'injamu ngo aragira intama zaba umaze basaza be bana ngo basaza bama ngo bararakaye bangira umurinzi we haleluya basaza be ngo bararakara ngo baramufata ngo bamushana intege nihe ngo ni ahantu mu bushuhe bamuhindura umurinzi w'imizabi baramubwira ngo ujwigirire hano urinde imizabi b'ingunzu urinde indabo inyoni connection n'akagahungu icike tuzongera kureba ababo ni abadayimoni wanyatiwe imana yatwibutse twohereje Salomo ntaso jwigirira bibiliya iravuga ngo mwakurashe bibiliya iravuga ngo undi mwakuraza yarabaye uwo kujwigirira mu ndabo ku manwa yirirwaga agurutse inyoni nijoro akirigogwana n'ingufu ngo hanyuma izuba rikamubabura koga amazi y'inyanja yapfuye ibaze koga inya amazi yapfuye y'umu nindi muntu wari woga igisenge hanyuma ntiwisiga umubiri noneho iyo yari inyanja yapfuye y'umu noneho byoga iminsi ibiri umukobwa aratangira uruhu rwirabura rurakomera rurakunjama rumera nk'uruhu rwanyagiwe deni bakarwanika bibiri iravuga ngo igihe kimaze kuba kirekire bibiri iravuga ngo iyo bamukurayo umunsi baraye bamugejeje imuhira nyamukobwa yahise azamuka na leta aje gushaka bagiye kureba umugabo we kugira ngo bamwohereze urwandiko akizamuka gatoya abakubitanye na za nshoreke za Salomo zo zigifite itoto ziramubwira ngo yeme ngo uyu ni wa mukobwa ngo iyo yemera agashakwa na Salomo aba ari umukobwa arababwira ngo nimunyumve yemwe mwabakobwa b'i Yerusalemu mbona kandi irabura ariko ndi mwiza ngo se n'amahema y'i Kedari amahema y'i Kedari
yari quartier nziza cyane yo muri Arabia, niyo quartier yari igezweho. Ni nkuko wavuga Geneve cyangwa ukavuga I Paris mu Bufaransa cyangwa ukavuga London cyangwa ukavuga Washington. Haravuga ngo sana mahema yikedar ngo n'imyegamo ya salon ngo mwe kundebana ngo nuko nirabura ngo nabitewe n'izuba ryambabuye ngo abahungu ba mama ngo barandakariye ngo bangize umurinzi w'imizabibu wa munsi abahungu ba mama barandakariye bangize umurinzi w'imizabibu ariko nshuti uri kunyumva ndagira ngo nganire nawe ibihe unyuramo ntibizamara ijambo ry'Imana muri wewe umuririmbyi yaravuze ngo ariko ibihe ntibizakumara imbaraga z'umuti nshuti mupendwa ibihe ntibizakumare imbaraga z'umuti ibihe ntibizakumare imbaraga z'umuti ibihe ntibizakumare imbaraga z'umutima ibihe ntibizamara isezerano komeza isezerano ryawe komeza ku mwami wawe ibyo wanyuramo byose mwami wawe muri kunyumva ye amakuru aragenda agera ku muhungu iyo yararagiye abona urwandiko nyuma y'ibihe binini atarubona asomi babaye arangize yandi kurwanda arandika aravuga ngo umukunzi wanjye wameze nk'akarungire mu maho umukunzi wanjye ameze nk'akarungire mu maho karungu iri mu mahwa karungu iri mu mahwa amahwa uwiteka arabizi ko uri mu mahwa ibyo bihe urimo ni amahwa ubwo bukene urimo ni amahwa iyo ndwara ni amahwa ibyo bihe uri mucamo ni amahwa ariko witeka imana yawe irabizi ko uri mu mahwa haleluya ngo umukunzi wanjye ameze nk'akarungiri mu mahwa data arabizi nari mvuze ngo data arabizi muhaguruke dusenge imana dutahe muhaguruke dusenge imana dutahe turabanezererewe turabishimye muhaguruke dusenge imana mwakoze kuza mu materaniro ariko ibihe ntibizakumara imbaraga z'umuti ibihe ntibizakumara imbaraga z'umuti nyumva ibihe byose wanyuramo komeza wihuze na Yesu komeza umutumbire ukomeza umutegereze uwa kane turabararitse ku cumweru nyabona ntimuzabure kandi buri muntu azatuzanira umuntu ku cumweru ariko ibihe ntibizakumara imbaraga z'umuti ubwo bukene ntibuzakumara imbaraga z'umuti icyo gisuzuguriro ntibizakumara imbaraga z'umuti ayo mahwa ntazakumara imbaraga z'umuti data turaguhimbaje data turagushimye uri imana yo kwizerwa uri imana yo kwiringirwa uri imana yo gupfukamirwa nta yindi mana dufite itari wewe turagushimye kubw'umugoroba mwiza turagushimye kubw'umugoroba mwiza turagushimye kubw'iteraniro waduhaye buri wese agiye kuva aha umurinda amahwa umurinda ibigeragezo haleluya landili imari zarifori za koloma umuhereza umugisha buri wese akiva aha hantu yakira amakuru meza ufite akazi abone poromosiyo utagafite ukamuhereze urwaye umukize udafite indwara umurinde ufite abana ubahereza ubwenge utabafite ubamuhereze ufite urugo urukomeze utarufite urumuhereze ufite akazi ugakomeze utagafite ukakamuhereze mu izina rya Yesu dusenze twizeye tugukomeye mu mashimeshi
muramukanye muhoberane muramukanye muramukanye muhoberane muramukanye.